Muraho neza, turabasuhuje aho muri mu mpande zose z'isi zitandukanye. Amahoro y'Imana bane namwe. Mwakwibaza ngo niye turi rero, turi kuri Mubwire TV nk'ibisanzwe. Nta kindi tubwira abantu, tubwira abantu ko ari beza, tubwira abantu ko tubakunda, tubwira abantu ko tubashimira, tubwira abantu ko ari ingenzi. Mwe tugasanga abantu benshi bakunda kubwira abantu ibyiza byabo batakiriho. Twe twaravuze ngo niki twakora, tubwire abantu ko ari beza, tubahe indabo, tubashyire impano, tubabwire ku munsi wabo bahore babyibuka. Uyu munsi rero nk'ibisanzwe iyo mubonye indabo, mukabona impano, mukabona umuhanzi mwiza, mwibaza icyabaye. Nta kindi kiba cyabaye, ni surprise. Uyu munsi twagiye muri surprise, tugiye gutungura umuntu yagize isabukuru. Ni umubyeyi, abana be, abavandimwe baduhamagaye nka Mubwire TV, bamenye ko adukunda, baratubwira ngo muzaze mutaramire umubyeyi wacu, mumubwire ko tumukunda, mumubwire ko ari ingenzi, mumubwire ko ari umugisha kandi twifuza kumuhorana. Mubane natwe rero, muze kureba ukuntu abyakira, muze kureba ukuntu surprise imera, turabakunda. Hello, mubyeyi wacu dukunda byimazeyo, kuri iyi saha n'uyu munota dufite ijambo dushaka kukwibwirira. Warakoze cyane kubw'uruhare rukomeye wagize mu buzima bwacu, warakoze cyane. Reka twongere tukubwire tuti you are a special person in our life. Akandi karusho, inyuma uri mwiza, imbere ukaba imfura. Uri mwiza usa n'umucyo, iyo twibutse ko tugufite turamwenyura. Uri mwiza usa n'umucyo, iyo twibutse ko tugufite turamwenyura. Ayiwe ngo n'umusore mwiza wirabura, arambara akaberwa asa na bike, maze uzaba intwari. Abantu bari bose baragukunda. Kadushime. Ushime mwami, uhimbazwe gitare, ushimwe mwami, uhimbazwe gitare we, ushimwe mwami wanjye, uhimbazwe gitare, ushimwe mwami, kubw'ibingibi udukoreye, uraduhagije, uratwujuje Yesu, ushimwe mwami, uhimbazwe gitare, uraduhagije, utwujuje urukundo. Wagize neza uraturinda kugeza aya masaha duhumeka umwuka w'abazima, mu bihererwa icyubahiro. Nyagora ku ngoma Imana rero, uyu munsi w'ibyishimo n'umunezero duteranye hano tugushima byinshi wagiye ukora mu muryango wacu, tuguhaye icyubahiro, waraturinze, ineza yawe yatubayeho, turabigushimiye. None rero tukweretse ibirori bigiye kubera hano, tukweretse isabukuru. Mwami Imana ikomeye, reka ururukubane natwe bitangira dusozanye nawe, kuko uri Imana igira neza. Tukweretse amafunguro ari bufatirwe hano, Uyezu yahumanure, uyatunganye, ibinyobwa biri bunywebwe byose bihumanurwe nawe mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze kuko uri Imana yumva gusenga, ishimwe n'icyubahiro n'ibyawe iminsi yose. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, our mommy. Joyeux anniversaire. Oh, isabukuru nziza amavuko. Yeah. We are here for you. Turabakunda nacabihindura ye, turabakunda mujye muhora mubyibuka ye, turagahora twicura tubabona mu muryango wacu. Yeah. Turabakunda nacabihindura ye, turabakunda mujye muhora mubyibuka ye, turagahora twicura tubona mu bantu bacu. Yeah. Umwami Yesu ababwira ko abakunda buri munsi. Yeah. Ni mwiza kurusha ibyo mwibwira. Oh. Amenyera kuri ibyo mwibwira, maze muzamutegereze nimuzarambirwe. Abakunda buri munsi, ni mwiza kurusha ibyo mwibwira, n'uyu munsi ni Yesu abamenyera kuri ibyo mwibwira, maze muzamutegereze nimuzarambirwa. Umwami weye unezeza imitima, awanagura amarira. Umwami we unezeza imitima, wanagura amarira. Yesu arabakunda kandi abitayeho umunsi ku wundi, muzajya mubibona ntabwo ari byo muzumva n'abandi. Dore n'uyu munsi, dore murabibona, arabakunda kandi abitayeho umunsi ku wundi, yewe muzajya mubibona ntabwo ari byo muzumva n'abandi. Dore n'uyu munsi Mwuka Wera yadufashije kubitegura. Muri beza, happy birthday. Niza mikro. Muraho neza. Twebwe twitwa Mubwire TV. Mushobora kuba mutatuzi, abantu bamwe batatuzi, ariko nta kindi tubwira abantu. Tubwira abantu ko ari beza, tubwira abantu ko tubakunda, tubwira abantu ko ari umugisha, tubwira abantu ko ari ingenzi, tubwira abantu ko tubakunda. Nyuma yo kureba tugasanga abantu benshi bakunda kubwira abantu ibyiza byabo batakiriho, bakabibabwira ku munsi wabo wa nyuma. Twaravuze ngo niki twakora, tukatubwira abantu ko tubakunda, tubabwire ko tubashimira kandi tubibabwire bakibyumva. Biragoye ariko Mwuka Wera aradufasha. Turi hano, aya marira ni ay'ibyishimo, ni amarira y'umunezero, ni amarira yo kwibuka ineza y'Imana n'urukundo rw'Imana n'uburinzi bw'Imana. Turashimira Imana kubw'uyu mugoroba yaduteguriye. Twebwe rero turi hano Abana, abavandimwe baraduhamagaye, baradutuma, baratubwira ngo mwazaza gufatanya natwe umugoroba wo kwizihiza ubuzima bwa mama, twishimira ko Kristo akimurinze, twishimira ko amwongereye imyaka yo kubaho, twishimira ko iyi minsi yose twabonye ineza ye mu bihe bitari byoroshye byose, ukatubera umubyeyi mwiza udasanzwe. Uri mwiza, si ubwiza bw'abana bawe gusa, natwe twabonye uri mwiza kandi n'umutima wawe ni mwiza. Uri imfura, wuzuye guca bugufi, wuzuye urukundo. Abantu bose bitanze muri uyu mugoroba kuba bari hano nuko hari icyo bakuziho. Warakoze kwera imbuto nziza, warakoze kuba umumaro, warakoze kuba umugisha. Abana rero batubwiye ngo mama turifuza kuguhorana kandi wishimye, umutima ujye uhora ukeye, urukundo ukomeze utubere mwiza. Aho bari hose uwababaza ngo muri abana ba kanaka bakomeza bakabyemeza, kandi n'uwakongera ngo kubabaza ngo ese ninde wabahitamo kongera kubabyara, basubiza badashidikanya ngo mama ni wowe mama wacu. Uri igisobanuro cy'urukundo, uri umuntu nyamuntu, uri umubyeyi udasanzwe. Abantu benshi bagira ipfunwe ry'ababyeyi babo bitewe n'ingeso cyangwa n'amateka, ukaba utahagarara ngo wemeze kuri umwana wa kanaka, ariko bo aho baba bari hose n'idarapo barifata ryanditseho ko ari abana bawe. Bambwiye ngo nkubwire ngo baragukunda, nta jambo ryabisobanura. Niyo mpamvu banyifashishije barambwira ngo uze utubwirire mama, we ni umuntu udasanzwe. Hanyuma rero n'abavandimwe bawe baragukunda cyane, baragukunda, uri intangarugero, uri urugero rwiza, uri urukundo. Twebwe rero kuri Mubwire TV nta bindi dutanga indabo. Abantu benshi bakunda gutanga indabo ku munsi wa nyuma bakazizana umuntu atakibasha kuzibona. Mwizerwa yatubwiye ngo tukuzanire ururabo, ni igisobanuro cy'urukundo, ni igisobanuro cyo gusa neza, ni igisobanuro cyo kurimba. Arifuza ko ibihe byose watambukamo bijya bigera, ibihe byiza bikaza n'ibibi bikaza, turi mu isi, ariko ngo ibihe byose uzabihitemo ukeye, uzabihitemo unezerewe, uzabihitemo umutima wawe wuzuye ibyishimo. Ururabo yarumpaye ngo ndukuzanire, kandi si indabo gusa, yambwiye ngo arifuza ko uhora utunze, ujye uhora wakira, kuko ukunda gutanga. Ntugatange gusa, ahubwo ntuzigere ubura n'ibyo wakira. Ujye utanga kandi unakire, kandi uhora usa neza, umucyo uba ku mutima wawe ujye uhora uganje mu maso hawe. Hanyuma rero batubwiye ngo tukuzanire impano. Murabibona iyi mpano ukuntu ari nziza, iranaremereye, irakomeye. Bambwiye rero ngo iyi mpano nyikuzanire, ni urwibutso, ni impano y'abavandimwe. Mwizerwa yambwiye ngo ntari hafi yawe, ariko aragukunda, yakoherereje iyo mpano. Turagukunda natwe. Mwizerwa yambwiye ngo ni urwibutso rwiza, yicarire. Ntabwo ari hafi yawe, ari kure, ariko aragutekereza, arakuzirikana, ntaryamye n'ubu ngubu arategereje ngo ibirori by'umuvandimwe ese biragenda gute, ese yishimye. Yambwiye ngo ugerageze umuvandimwe wanjye yishimye, ariko turabizi neza ko Mwuka Wera niwe ujya ukora umurimo munini. Hari n'igihe twavuga ibi bintu byose ntibigira icyo bimara, ariko Kristo aragira icyo akora mu buzima bwe, aragira icyo ahindura. Batubwiye ngo iyo mpano ni urwibutso uzajya ureba ibihe byose ukavuga ngo abavandimwe banjye barankunda, abavandimwe banjye barantekereza. Turagukunda cyane, ni isabukuru yawe ndetse n'iy'umwana. Umwana nawe rero turamwifuriza umugisha w'Imana. Nawe uri umuhungu mwiza, uri imfura, turifuza ko ukura ugwije urukundo, ugwije ubumuntu. Kristo aguhaze uburame, Kristo akomeze abahagarareho, Kristo abarinde, uzaba umusore mwiza w'icyitegererezo. Kandi abavandimwe bawe, mushiki wawe yambwiye ngo nkubwire ngo aragukunda, uri intangarugero, uri umuhungu mwiza. Kuba bagufite mu muryango bumva buzuye, nta gikuba gicitse kuko hari, bumva ko bafite amaboko. Barifuza rero kubagumana mwese, barifuza ko munezerwa, barifuza ko ibihe byose mubaho mwishimye, natwe tukishimana namwe. Twahisemo kubwira abantu ibyiza byabo. Namwe muri hano muri uyu mugoroba, reke tubasabe. Nimba hari umuntu ukunda, mubwire ko umukunda. Nimba hari umuntu wagize uruhare mu buzima bwawe, bimubwire. Ingeso yo kubwira abantu ibyiza byabo batakibyumva, ngo nagukundaga, ngo wakugarura umunota umwe nkakubwira, bwira umuntu umumaro we. Nimba hari icyo yakoze mu buzima bwawe, mubwire ngo warakoze, ukuboko wamfashe hari aho kwageze. Murabona umugabo ahise abwira umugore we, ahise amubwira ko ari umuntu w'ingenzi. Biba bikenewe. Eranye kuko mubana. Ese ninde watinyuka ngavuge ko mutaberanye mwembi, ko mutaberanye mwembi. Ese ninde watinyuka ngo avuge ko mutaberanye mwembi, ko mutaberanye mwembi. Thank you. Ibi bintu ni Yesu wabikoze, turanezerewe. Murabona ibi bintu ni byiza. Hanyuma rero tugarutse ku munsi w'aba bavandimwe, umwana na mama, turabifuriza ibyiza byose Kristo atanga, turabifuriza umugisha w'Imana, turabifuriza guhirwa, turabifuriza ubuzima bunezerewe. Kandi muri abantu beza, muri abantu b'umumaro. Iyo umuntu abantu babahamagaye ukabona abantu bakwitaba, ni iby'agaciro. Ni icyerekana rero ko mufite imbuto nziza. Mukomeze mubibe kandi munasarura. Turabakunda, turabifuriza ibyiza. Ni ukuri badutumye ngo nta jambo ryasobanura urukundo bagukunda. Baravuga ngo tubahagarariye tubabwire ngo baragukunda, kandi bifuza kukugumana unezerewe. Ibyiza rero bikomeze bize mu nzira zawe, komeza uhirwe, imyaka ize n'indiza, dukomeza dushimira Imana. Reka tukuririmbire batubwire indirimbo ukunda, hanyuma dukomeze. Hanyuma ikindi, umuntu ufite impano nawe wifuza kugira cyangwa ijambo yumva yamubwira akajya ahora aryibuka, ibi bintu ni ibintu bihoraho. Aratubwira tumuhe microphone navuga, cyangwa se muze gukomeza tutari kumwe, ntabyo nta kintu bitwaye. Turabakunda. Hello mubyeyi wacu dukunda byimazeyo, kuri iyi saha n'uyu munota dufite ijambo dushaka kukwibwirira. Warakoze cyane kubw'uruhare rukomeye wagize mu buzima bwacu. Warakoze cyane, Reka twongere tukubwire tuti you are a special person in our life. Akandi karusho inyuma uri mwiza, imbere ukaba imfura. Uri mwiza usa n'umucyo, iyo twibutse ko tugufite turamwenyura. Uri mwiza usa n'umucyo, iyo twibutse ko tugufite turamwenyura. Ayiwe ngo n'umusore mwiza wirabura, arambara akaberwa asa na bike, maze uzaba intwari. Abantu bari aha bose baragukunda. Reka dushime. Ushime Mwami, uhimbazwe gitare, ushimwe Mwami, uhimbazwe gitare we, ushimwe Mwami wanjye, uhimbazwe gitare, ushimwe Mwami, kubw'ibingibi udukoreye, uraduhagije, uratwujuje Yesu, ushimwe Mwami, uhimbazwe. Igitare uraduhagije, utwujuje urukundo, uratwujuje, oh mwami we, ushimwe mwami, uhimbazwe gitare, kuri iyi myaka unyongereye, sinogenda ndashimye, kubw'ikirori cy'Imana iduhaye we, nitwogenda tudashimye, Mana wandinze mu bikomeye, sinogenda ndashimye, waturinze marira menshi, nitwogenda tudashimye, mugenga turashimye, oya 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 niko tubahuka, kugenda tudashimye, Imana yaduhaye byose, ibyiza ibyiza watugabiye, iraturengeye, none Mana yacu nutugiriye, oya oya oya, nitwogenda tudashimye, oya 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 oya, nitwogenda tudashimye, ni wowe mugenga wacu Yesu, waturindiye ubuzima, turagusingiza, ni wowe mugenga wacu Yesu, waturindiye ubuzima, turagusingiza. Mama, Thank you. Numbona ibyo abanyamuryango bakabaye bakubwira, ibyo ndi kukubwira aka kanya. Uri mwiza, uri igitego, umubyeyi mwiza. Uri mwiza, uri igitego, umubyeyi mwiza. Ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga, ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga. Oh, amahirwe twagize nuko tubafite, twese turishimye. Oh, we wanna wake up every day, tubabonye bacu, nawe ni mugisha dushaka muri migisha yacu. We wanna wake up every day, tubabone iruhande rwacu, nawe ni mugisha dushaka muri umugisha wacu. Yeah. Murambe. Amen. Thank you. Murakoze, turabashimiye cyane, turashimira abana ba mama baduhisemo bakatubwira ngo tuzaze uyu mugoroba dutaramire mama wabo, tumubwire ko bamukunda, tumubwire ko ari ingenzi, tumubwire ko ari umugisha kandi bifuza kumuhorana anezerewe. Turashimira n'abavandimwe cyane nabo baduhisemo bakavuga ngo uyu mugoroba Mubwire TV izaze ihagararane na mama, umuvandimwe wabo, umugisha wabo, urukundo, umumararongo. Uri umumararongo kandi ngo uri ingenzi, kuba bagufite bumva buzuye kandi bumva bishimye, niyo mpamvu bifuza kukugumana, niyo mpamvu bifuza yuko ikintu cyose cyakunezeza barambwiye ngo bifuza kugikora kugira ngo wishime. N'uyu mugoroba ni urwibutso kugira ngo bakwereke ko bagukunda, bakwereke yuko baharanira ibyishimo byawe, barifuza ko wishima, kandi Kristo bahora bamwinginga kugira ngo akomeze akuzuza ibyishimo. Natwe rero nka Mubwire TV turagukunda, turagukunda cyane kandi uri mwiza. Ntabwo tubwira abantu ngo ni beza gusa, kubabwira gusa ngo ni beza, uri mwiza kandi uru rukundo. Umuririmbyi wacu ajya avuga ngo uri mwiza usa n'umucyo, ni ukuri. Urukundo rw'Imana rero rukomeze rube muri wowe, rukomeze ruganze, kandi ibyiza bikomeze byuzure hano. Uyu mwana nawe akomeze akure ashimwa n'Imana ndetse ashimwa n'abantu. Kristo amurinde, tuzongere kumubona nabwo ari umusore mwiza, umusore uvuga imirimo y'Imana. Rero turabakunda cyane, turabakunda. Umuntu wakwifuza nawe kugira icyo avuga kuri Mubwire TV abimubwira, nawe twamuha umwanya mbere ko dusoza, cyangwa yaba ntawe tugasoza. Turabakunda rero, twebwe twitwa Mubwire TV, ni ibi dukora, twahisemo gutanga urukundo. Ntabwo urukundo baruvuga, umuntu nakubwira ngo aragukunda ajye akora n'ibikorwa. Urukundo bararutanga, ntabwo urukundo baruvuga. Uyu munsi rero twaje gutanga urukundo hano, namwe nimuduhamagara tuzabitaba, nimuduhamagara mukadutuma n'ahandi naho tuzajyayo, tubwire abantu ko tubakunda. Nimba abantu birirwa bavuga ibitagenda neza, umuntu akazenguruka kuri cano nk'eshanu avuga umuntu wamuhemukiye, dukeneye abantu byibura nka babiri cyangwa batatu bavuga ko hari abantu beza bakiriho, bavuga ko hari abantu bafite urukundo, bavuga ko hari abantu bakoze iby'ingenzi. Ibyo rero nibyo twebwe dukora. Mufatanye natwe dusakaze urukundo, abantu babone ko ibyiza bikiriho kandi birahari, n'ibyo kuvuga birahari. Rero turabakunda, mukomeze mugire ibihe byiza. Dushobora kudakomezanya namwe, ariko turabakunda kandi turifuza ko mwamererwa neza. Mama reka twumve nimba abasha kutubwira uko yiyumva, ariko natanabishobora nta rubanza. Nyuma yo kubona surprise, abana bagutekerejeho, abavandimwe bagutekerejeho, bimeze gute? Nishimye cyane mezi. Imana imuhe umugisha. Turabakunda rero, mukore subscribe kuri Mubwire TV kugira ngo muzajye mukurikirana ibintu dukora, kandi ni byiza. Imana ibahe umugisha, turabakunda. Amashyi menshi cyane kuri Mubwire.